Si ibyo? Nibyo, byaba ari sawa cyane. Mukomeze mu byo murimo. Nuko nimukomeze, ndababonye, nimukomeze. Niko se mugabo we, uri mu biro? Nuko ye, urampunze mu cyumba, ndi kukubwira uti uza kwicara ahangaha, egera hari mikoropere. Nta soni? Urabona igihe naguhereye, ubwo se uje kwicara ahangaha, ibibazo twari dufitanye wari ubikemuye? Ntabwo mvuze ngo ujye muri mashini. Mukama w'ikigongwe, ibiki? Ndagusabye mbabarira, gusabye ikigongwe, reka nkora akazi. Akazi se bagakorera mu rugo cyangwa bagakorera muri biro? Wowe ubwawe uvuye muri biro uje kwicara hano mu rugo. Ndakubwira ikibazo mfitanye nawe, ukamuha ukicara muri salo. Aha ntabwo ari mu biro. Urongera gufata ruriya mashini, ndanarumena njyewe. Mana yanjye, yaragowe none. Waragowe. Ko mu buriri wampaye umugongo, naba ndi mu kazi nakitaba telefone ndi mu gitanda ukandenza urwamo. Mbabarira nkora akazi, ndagusabye ikigongwe. Nkutera umugongo, njya nkutera umutwe se? Niyo mpamvu usigaye ufata telefone yawe ukajya kwitabira muri dushe, uhamagara abakobwa amahabara n'ibiki, warangiza ukambeshya ngo ni boss. Nagiye kwitabira muri dushe nguhunga, mpunga urwamo rwawe, kuko ibyo wakoze ejo bundi urabizi. Bampamagaye, bantelefoneye akazi, urabitaba. Ibyo wabariye boss urabizi, akazi nkabura gutya. Mbabarira, ngusabye ikigongwe, reka nkora akazi, kuko ejo mu gitondo uzonsaba ya ration mama. Nta mahoro nguhaye byo gukora akazi, ntabwo ari buretse. Icara tuvugane. Uri kujya he? Urampungera he? Ushaka gusohoka, urampungera hehe? Ngiye kurondera aho nkorera akazi, kuko hano ho ndabona ntawe ugakora. Yego disi, ugiye kurondera aho ukorera Ngiye akazi. kurondera aho nkorera akazi. Urenda kugakorera he? N'ubundi bigora abagabo, abagore bigaramiye. Reka nje kurondera aho nkorera akazi. Ufite impamvu, ndakuzi. Ubwo ushaka kwihererwa, hamagara za ndaya zawe. Nuko ugiye hehe? Ngiye ku kazi. Ku kazi? Ibyo twumvikanye se wabikoze? Nakubwiye ko nshaka amafaranga yo kujya muri salo, nakubwiye ko nkeneye gusohokana n'inshuti zanjye, usohotse uyampaye? 300,000 naguhaye ejo bundi wabikoresheje? Nabikoresheje icyo wabimereye kandi cyararangiye. Rero nkeneye ayandi njye muri salo. Se nta nubwo ubona ko imisatsi yanjye ishaje? Wowe ntabwo ugira isoni? Wayibonye? Wayirebye neza? Yangereyeho kandi ukora. Iyo mishatsi uri kuranyereka ntaho ihuriye n'inda yawe, ntaho ihuriye n'inda yawe. Burya ngo ntufite diplôme, ntufite doctorat. Ubu uvuye mu nzu ugakura amaboko mu mpuzu, ntitwokora twese tugatera imbere nk'abandi? Ndarushe kuko aya mafaranga ni menshi ukoresha mu minsi mike. Hano mu Rwanda nta rugo rukoresha ayo mafaranga. Njyewe njye kwirirwa ntuneka ndi no mu mashini nk'uku kwawe, nirwo ndetse imbaga ngiye ku kazi? Yego, nibyo ushaka njyewe? Urumva ushaka kwamika? Yego kumana, ndajya nicara hano mu rugo mpe buri kimwe cyose nkeneye. Wanzaniye iki? Kira vuba, kira. Ese ubundi uzi yuko ariya mafaranga naguhaye ari amafaranga nagujije? Birandeba. Umugeza ahantu usigaye mpembwa umushahara ukanca mu ntoki, atana amafaranga nsigaranye, ku buryo amahera yose birangira ngo ni kwikora ku mirenge, kwambara neza. N'igisuko. Basi abana b'ejo tuzobahe? Umva nkubwire rero, wagurisha iyo pantaro, wagurisha iyo shati, wagurisha iki gikapu, wagurisha mashini, urashyira aha, shyira aha, gira vuba. N'ubundi nje kongera nguze. Oya, uhagaze wongere uguze. Urasohoka se utayampaye? Shyira aha ubundi ugende. Uzi ko uku kwezi tumaze gukoresha amafaranga arenze ku mafaranga mpembwa? Ntabwo bindeba. Ibyo urabizi. Hari umunsi utasohotse ngo ugiye mu kazi? None dutaniye? Niba nirirwa nicaye aha nkakwaka amafaranga ukayabura, dutaniye hehe? Ubwo ujye wirirwa wicaye hano, twicarane hano, kandi umpe igisuko cyiza, ibiryo byiza, imyambaro myiza. Byo kuvuga ngo wagiye ku kazi wagarutse nta n'igihumbi, ubu ndayashaze bazayariye, ariko ye ubu zayahaze. Ariko abagabo Oya. Ariko abagabo Cukura umutwe undebe. Uzayahaze. Ubu ibintu binaniranye ni indaya. None ajya he? Binaniranye ngo ni imaraya. None ajya he kuhembwa? Ajya he? Madamu, amafaranga mpembwa ntayazi? Ntayo nzi. Ubundi wowe umenya gute? Erega kuko uragiye, ndavuze ngo ntungarukire hano utayazanye. Imbwa gusa. Oh. Mesitesi. Kubera iki ari gahoro gahoro? Mubizi se muzasese z'umugore aba ari kunsesa buri munsi, wagira ngo ngiye sinzi ibyo yakoze. Umeze utubiri? Njye meze neza. Sha, sinkibasha gukora akazi ndi mu rugo. Ndahagera muzasese ni ukuntu ukamudaya. Ejo bundi ho yaranyishe umpamagara, ariko naho nzongera gukora ikosa ryo kumpamagara ntakubwire. Urabizi yuko abikeka ariko ntarabimenya. Ubundi uriya mugore uhora ugustressa buri gihe, stress, umugore, ubundi wazamuretse. Ikibazo, amategeko yo mu Rwanda arakomeye. Ni ukuvuga ngo ibintu byose nari narabyanditse ku mitungo, imitungo yose nari narayimwanditse nzi ngo ni umugore muzima mbonye. Sinari nzi ko azondusha, sinari nzi ko azonyiza, ariko aho bigeze uno munsi, ngeze ahantu ngiye gutangura kwiba. Ntakibazo. Ku buryo ibintu byose ndabihindura. Yes. Man. Ariko ntaco, tureke stress z'umugore, ubundi tugiye. Ese uyu munsi ntabwo uri bukore? Kuva nkubonye nta n'akazi naje. Akazi k'uno munsi ndakihoreye, kuko n'ubundi ni hahandi ndakora sinshimye. Ibaza umuntu umugore uha amafaranga nkaho wagira ngo nayo gusubira urugo, nayo kwiteza imbere, ngo mu mutwe wiwe ni imishatsi gusa, ni ukwikora, ni ukwisiga. Maze kuramba. Sho, none numva ari byiza ubwo twajyana. Nizere ko uri buze no kundaza noneho. Aho yanyica. Umva kandi nanone. Kurara mu gasozi. None n'ubundi wakuharara naho unaharare. Ico bikoze ntaco, turaterama tugombe tugeze saa 8, ariko still ntaye, kuko ndamutse ntatashe. In the still of the night, I'm lost in your eyes. Ese bébé, Sawa. Koko birisari yagiye mu ntara? Sha, nta makuru ufise. Uzi ko yasabye 400,000 ngo mama we afise ikibazo? 400 byose? Cyane. Ariko nanjye kugira ngo nihe amahoro, kuko narakubwiye porogaramu afise, narayamurondeye. Niyo mpamvu urabona agahamagaye nkubwira nti ngwino mu rugo, wenda umuntu yibonera amahoro. Abizi ko ndi kumwe nawe, ibintu byose biba ari amahoro. Ubundi nduhuka ndi kumwe nawe. Erega sho, niyo yakwaka miliyoni ariko akaduhereza umwanya, byibuze umuntu akanaruhuka mu mutwe, nta kibazo. Uba yaguteye stress byibuze umunsi umwe, watuma stress z'umwaka zihita zirangira. Maze kundusha ariko. Sha, wumva nihorera gusa nyine, umva uyu munsi ni byiza. Aya nanjye- Byatari aya tumeze neza. Nanjye nabishimiye. Hanyuma kakazi. Wari wambwiye nkuronderere, wanyemereye ku kazi ko bashobora kukuzana, kandi bakuzanye ku kazi urumva byaba bisaba ku buryo nubwo ruramuka kubonye bamubwira nti ni umukozi dukorana cyangwa ni secrétaire wo ku kazi, kuko nagumye nshaka uburyo nokwegereza hafi ku buryo nubwo yokubona atomenye ko hari iyindi gahunda iri hagati yanyu nawe, sibyo? Ni byo, bagomba kuba secrétaire wabo nkaba ndi hafi, sibyo se? Si ibyo? Nibyo byaba ari sawa cyane. Mukomeze mu byo murimo. Nuko nimukomeze, ndababonye, nimukomeze. Niko se mugabo we, uri mu biro na secretary wawe? Uwo niwe secretary wawe? Mwaje mu biro hano, mwaje gukora akazi? Niweho mbwira, nsubiza. Uri mu biro na secretary hano mu rugo rwanjye, iyo ntahari murisanzura? Niko, oya, niwe ndi kuvugisha. Reba hano, uri mu biro. Niko se secretary, iyo muba mwiriwe byanze, mwimukiye hano, mwimuye iseta, mwayimuye, yego. Ariko ubundi ko aribyo by'ibyo uvuyemo, uvuye kwa nyoko, uvuye ko wambwiye ko ugiye mu ntara, kanya uvuyeyo. Wagira ngo nkumenyeshe ko nje maze ikiranga umugabo uri mu mafuti ye, nuko ninjye ubaye umunyamafuti noneho? Oya, bwira hano. Ninjye ubaye umunyamafuti, nkwerekane n'iryo habara ryawe wanzaniye mu nzu, mbikwereka nonaho ubu ngubu. Niko washegewe. Oya, arareba. Wowe uza mu rugo rwanjye gukora iki? Uza mu rugo rwanjye gukora iki? Niko, niwe mbaza, uza mu rugo rwanjye gukora iki? Niba utangiye turushanwe, tujye mu mikino njye nawe, niba utangiye. Ngo uvuye ko mama wawe namuhamagaye akambwira ko udaherutse mu rugo, ko mama wawe twavuganye akambwira ko mu rugo utahaheruka, aka kanya uvuye he? Ko uvuye hano mu gitondo ubesha ngo ugiye mu rugo, uvuye? Mvuyeyo nyine. None se wowe ibi nibyo biro wiriwemo? Aka niko kazi wiriwemo? Aka niko kazi wiriwemo? Mbwira, reka kuzana ibindi by'iwacu byihorera. Aka ntabwo ariko kazi wiriwemo. Uramwumva, turagendana paka iyi minsi y'igisambo. Nakubwiye ko ibaze niyo ni 40 yakugereyeho. Hano ni mu biro, wari uri mu biro we na secretary wawe se? Ubundi ko aribyo by'ibyo nyine, ninde yakwiye ko ari secretary wanjye? Nubwo bagomba akabaho, aya makosa yose ni ayawe, ni wowe bintera. Nta kosa afite, nta n'ikosa nakora riguha uburenganzira. Ubundi wowe uri umugore mu rugo hano? Uri umugore mu rugo hano Ni cyangwa uri umugore nyine, ni umugore. Gute waba uri umugore mu rugo, umugabo akamara ukwezi kose ntazi nk'iyo umugore aryama, ntazi umugore wanjye uwo ari we? Wamumenya gute se kuri ikirayi uba wirirwa mu bandi bakobwa? Wamumenya gute? Ndahindukirira umuntu wari uryamanye n'amabeture nk'atanu. Ngo ndi indaya? Uri iki? Uri indaya ishuri 1000. Urashaka no kunkubita nyuma yo kuba ikiraya ko ameze gusa? Rega aragiye. Ariko ubundi unziza iki ko nkundi na cyiza harya kariya ngo nuko ari akayobera? Nanjye ubu nashaka mukorogo nkitukuza, uretse ko n'ubundi baranankunda, ndi cyiza, mfite nyashi, nteye neza. We ntabwo uzi boro wari ufite. Ndaje nkwereke, n'ubundi mfite abagabo benshi bampamagara banankunda. Nta soni.